Papa Sava. Marigali, now what you must see. I was not going to get a Ah, but it's a posting anymore.
turazifata kibazo niki tugiye kwifotoza twateye kibuno gutse nabibonye kwese ku murongo oya nese nange mugufi y'umasa nange mugufi ndaje imbere negera gutya mwegera wimbyiga wimbyiga imbere imbere naho faraje imbere imbere eh wawe imbere kuguri mu gufi wowe genda ari inyuma abantu badafite ibibuno ariko abwe kibuno ubino hano ubino hano buretse mugaraza gutya ndaje kumubwira photograph ama wayizi uri bugenderewe sore yo kuntu teye hagarara hariya shaka mbese forume ni fofo cyangwa kidoma zabe editinga ni iki kibazo byo ngibyo munda munda cyera mari gato ndayacu azira iki gikapu ukigabanya ndeleye kinda usigabanya gikapu kibanza ariyo kwabantu mama sabanya dukeneye kibuno kigera hariya hite nta mukobwa w'igikara dushaka hano yego ubikora ibyo ndabikora mama sabanya mugara neza mugara neza tujye kujya gusa muze fofo tujye kwifotoza bake bake wowe muhuye bake fotore bari urya utunari kugira ikibuno urya urya aha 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 museke museke sarade pisi na pisi na pisi eh mufe horera ntakindi abandi mufe mufe mu mugenda ari muri cyane mugenda muri cyane mugitarira ngwino taza kugaragaramo aha noneho ikibuno ugitunarike cyane noneho inda nayo yijyane nawe tunarikanye nyine nawe tujyane bura nawe urabishobora ehe ndabuzwe se nisha je bino bino nawe cyaje neza cyangwa gira niki yamo nawe ngiye nanjye ndajamo umva ikibuno cyaje ariko nuko ari wowe ariko nuko ari wowe Ni batwahuye ikintu. Eh, afata form
Mama Safa mureke mbere. Kambanze mbere kae foto nziza. Mama Safa nawe buta cameraman muzongera kumuhitira kumukisa ari. Apa se wakuye akabona kae mu muhanda mari kare waretse abana afite. Ndose bari kutwe. Abantu bashaka babonye abo babiri. Ari kubi nibyo batuzaniye aho dutoranye. Asa se famye cyumubaza. Washize madederi hagati se. Shira madederi hagati. Ako nuka cyo bumukome dati. Cara kanya madede ijya hagati. Ndetse amafoto meza cyane uri bubonemo niyo ari bushyira kuri group ayandi nzajya nyabaha inbox sibyo noneho impamvu se ngo batambaye neza uratwohereza amafoto y'inbox noneho impamvu twa tuvuze ngo afate ifoto ya kidomange na fofo nuko ugira ngo afate ifoto ya bibiye bibuno ari byo azaduha ibihe bibiye bibuno se nyine gukurya gukurya kuko nanye ndashaka ko amafoto buri wese akifotoranye n'ishyo ngo koko ngoko mu ifoto bigahita bigaragara ko nanye mfite ikibuno mu cyabo urumva Noneho kiyayifashe se nago wayifashe yayifashe nago Ubu yashaka kwereka dare mama we
Madame. Nikosha, wewe wewe ubuganwa bumeze nk'igihuru cyagize. Wakoraga iki hano? Yende kubasiza turo tuturungo bose. Turungo. Uyuse. Nanjye nandi kubafotora. Ni biki murimo hano? Turi muri shoot. Muri iki? Muri shoot. Photo. Abo bana batoya ba bamadederi wo karama yo ko ngo bahushye niko ako man ubwo harya nyiragitariro buriya nawe ariko se reka ndeke nyiragitariro hanyuma mama Sava na Marigaritara se Marigari ako kagutiya ko najyaga mbona ukambara uri mu no mu cyumba nkabona uri mu rigenda ukamanura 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 nago najya ntiwajya gukamara nkabona unyuze imbere ukamanura ukamanura wigeza hepfo naho wari waragateguriye ngo photoshoot era ariko dawe ya mwebwe wenda muracyakanyakanya hanyuma se nyiragitarirora nariya maribori mbona yabaye imikori yabaye ndakwiyamye ndakwiyamye kwari byanjye na mbese hari byo natenyoko na nyoko bifite yabyambara wiki ndakwiyamye yego di urebe ibyawe urebe bikureba reba marigarita wawe ntago ukinzwe wagegera akushokoje uruhanika ngaho ese ariko ubanza no muri photoshoot nibyo biba ya ubwo ngirango baje banwe nkibi ariko uzundomere ngewe mbana naye mu rugo rwawe reba biwabo wawe yashokoje uruhanika yeyi umukondo yawe uraritse se wafunze bavuge koko unatukane ariko se umundi wabajije umugore wawe ntabwo ari wowe ari we mukuru ahangaho ibi nge burabona ari byo amabuni ry'itanu muramenerera inzu none hasoni wanjye nimwashaka kwerekana ibyanyu mufite rero umurongo mbona akabona karega hanze y'umuryango cameraman kurikira ugende ubafotore hariya hanze cyo kora ntihagire uwa oya ndagukubita none se Umba papa Sava, niba shaka kwiyamamaza se. Mugende uko mwari. Are. Ndakukubita honga ndakumena mutwe. Mugende wafotorere hari ya hanze. Baba Sava. Kutatwishura sikora. Hanyuma se. Mugende nabanya. Nabanyeshuri bagiye. Muratinya se abanyeshuri ntibagiye gutana. Mugende mwiyamamaze muba. Dore ye. Dore wakacuko. Dore uje. Era. Navuze ngo mbone murengo wa murya. Kwa mudasoka. Ese manudu ubundi yagiye. Nibi byabaye manudu ari. Umba. Icyakora cyo nkubwire Marigari. Ngewe byo turaza kubisubiramo. Ntabwo mujya ku muhanda mwambaye mutyo. Hanyuma mwari buzayashyire. Reka nkwereke papa Sava. Mwari buzayashyire. Nta gita hangaha ngo nkwereke. Ndashaka kubabaza mwari buzayashyire. Ngo ntabwo musoka. Mugende mwerekana ubwo busa bwanyu hanze. Hano mutiyubaha. Muraza guhenera inzu yanjye. Hano mwashyizeho ikimwa. Mama Sava. Mama Sava ushaka gusohoka n'uwo muryango ugaherayo. Ndakubwiza ukuri. Reka rero nkubwire papa Sava. Urambonera ra? Ibi bintu byateye. Bitagira umukuru, bitagira umuto. Icyakora cyo. Birakoze bibereye iwawe bari bazi ngo ngiye ku kazi singaruka none se bari bubure bwo kuyashyira kuri status nese urabona hari icyo bikangaga hari ku akaraba ubu bahenda ibikuta bahetuye iki